nababwiye nk'uko nari nimba mbabwira ko gutwara abanyweye atari byo bishobora no guteza impanuka byaba byiza tubyirinze twese umuganga nitabajwe na mugenzi wanjye tugiye kubaga bamfatira mu nzira mbere y'uko ngerayo hari ha saa tatu na makumyabiri za nijoro za nimugoroba kuri feruje yo ku muhima simpamya ko uko nari kuba niriwe mu rugo meze kose mugenzi wanjye ari kunyitabaza ngo nange kujyayo ikindi kandi ni uko twese turabizi umubiri ukontrola rukoro ku buryo butandukanye kandi njye numvaga ameze neza nta cyatuma ntajya kumufasha ndi mu rugo nasangiye n'abavandimwe ku gicamunsi mu masaha munani nuko ndaryama mbyutse arambye arambyutsa njye kumufasha ndabyuka njya kumufasha ahanishinja wenda ni uko ubwo ntamuhakaniye wenda nkaba nagiye kumufasha kandi wenda mu masaha ya saa munani nari nanyweye nari nanyweye ariko ntabwo nari nasinze twese tuzi niba mwarize fiziyoloji gusinda ni ugutakaza ekilibure ya serivore bitewe n'uko wafashe ibisindisha cyangwa se utakurengana buriya ni ibintu bitandukanye mbere y'amategeko ya polisi sinarenganye kuri judgment yanjye nararenganye natwaraga moto njye barampagaritse mu gihe polisi hari bahamagaritse kubera hari habaye nyine ibintu harambuteyaje barampagarika ndahagarara mbaza ibyangombwa basanga hari icyo mburamo baravuga bati kuki mugenge kugira ngo mbasobanure barambwira bati genda wicare hariya ku ruhande kubera hano mboteyaje ndicara ndabategereza bigera ubwo isaha zigera nyine baza kuza abapolisi nyine baza kuza baravuga bati reka tukagupima ndavuga ni nta kibazo niko kwisanga hano nyine babonye ko nawe ariko njyewe ntabwo nari nasinze ntabwo ari inzoga nari nanyweye nari naje ebyiri nari nanyweye naje ebyiri cy'ubusinzi niko ntakindi kuko barampimye koteste yabo igaragaza yuko nasinze twari twanyweye agacupa dutashye polisi ziraduhagarika badupimye basanga twarengeje ikigero cyemerewe kuba wanyweye watwara nararenze ku mabwiriza ya polisi isomo twaribonye kandi kwiyemeza kutongera kubisubira no gukomeza kugendera ku mabwiriza gukomeza kuduha nabagira inama yo kutanywa banyweye gutwara boza ko badatwara banyweye ntabwo ari byiza gutwara banyweye bishobora no guteza n'impanuka keretse rimwe na rimwe igihe habaye irijanse kandi twese turabizi mu buzima irijanse zibaho isomo ubwo nimba nanyweye uwo nari buzabage nzamwihorera ubwo azabagwe n'abandi babishoboye nagira abantu inama y'uko igihe wumva ushaka kunywa ku gacupa ikinyabiziga wagisiga ugasaba abagutwara cyangwa se ukakinywera mu rugo aho bitaza kugusaba kugenda baramutse bandekuye icyo nakora ni kimwe nuko nafata umurongo ngenderwaho wo kudakora ku bisindisha igihe cyose byaba nzi ko ndibuze gutwara ikinyabiziga tubonye hari abantu bafashwe aba bantu ni bangahe 41 tumaze iminsi bamaze iminsi bafatwa kuva aba naba kuva itariki 9 kugeza uyu munsi iri joro ryakeye bafatwa ariko icyo tugira ngo tuvuge ni uko tunabibutse twibutse abanyarwanda uretse n'aba ngaho ubwabo bafashwe ni uko gutwara ikinyabiziga banyoye ibisindisha bitemewe icyo ni icya mbere icya kabiri bigaragara ko bakora ibyo bazi kubera ko abantu bose kugira ngo batware ikinyabiziga ni uko bafite uruhushya rwo gutwara kugitwara cyangwa se perimi ubwo rero bize amategeko biga no gutwara ikinyabiziga barabizi neza ibibujijwe icya gatatu ni uko muzi ko twakoze ubukangurambaga buzwi ku izina rya gira amahoro bimwe mu bintu twibanzeho ni ukwigisha abaturage impamvu batukwiye gutwara ibinyabiziga banyoye bisindisha ngira ngo murabizi ubukangurambaga bwaje guhagarikwa n'iyaduka ry'icyorezo cya korona virusi ariko iyo haje icyorezo cya korona virusi hakabaho kugira ngo uyirinde ntabwo bivuze ko andi mategeko utayubahiriza
icyo nicyo tugira ngo tuvuge. Abantu rero rwose barakora ibintu binyuranye n'amategeko, barakora ibintu binyuranye n'amabwiriza, kubera yuko murabizi ku iki gihe hari amabwiriza yo kwirinda coronavirus, hari ibijyanye n'amasaha abantu bagomba kugendera, abantu bafatwa nyuma y'amasaha ya kafyu yemewe ingendo rwose, nyuma ya saa yine ugasanga abantu mu mihanda nyine bavuye mu tubari cyangwa bavuye ahantu iwabo mu ngo, cyane cyane ko byagaragaye yuko abantu nyine hari utubari twihisha tugakora, hari abantu bagira utubari mu ngo, kare twabivuze ko hari abantu banywera n'izi nzoga mu modoka, ibyo byose bakabikora barenga ku mabwiriza, barenze bakica n'amategeko. Icya mbere ni uko kuva mu ntangiriro z'uyu mwaka turimo kugeza ubu twabonye ko hari impanuka zigera muri 2023 zakozwe n'abantu cyangwa se zagizwemo uruhare n'abantu batwara ibinyabiziga banyoye ibisindisha. Icyo ni ikintu gikomeye. Icya kabiri ni uko kugeza uyu munsi tumaze gufata abantu batwara ibinyabiziga banyoye ibisindisha barenga 2,200, urumva ko ari benshi. Icya gatatu ni uko izo mpanuka twavuze zaguyemo abantu bagera muri 69 zikomeretsa abandi bagera muri 400. Ibyo rero ntabwo bikwiye kuba bikwiye, kubera ko impanuka ukora utwaye ikinyabiziga wanyoye ibisindisha, izo mpanuka zikwiye kuba zitabaho ubundi, kubera ko ibisindisha bishobora gutuma mu by'ukuri ubwenge bwawe budakora nk'uko bwari busanzwe uri muzima utabinyoye. Niyo mpamvu rero abantu tubasaba yuko bagomba kubyirinda, nibirinde coronavirus, bubahiriza amabwiriza, nibubahiriza amategeko nk'abandi banyabyaha bose. Uko tubafata abantu batwara ibinyabiziga basinze, polisi irakomeza ibafate kandi barahanwa. Benshi barirara bakavuga ngo ibipimo ntabwo bavuga ngo harimo corona, ntabwo bashobora kudupima bakoresheje ka kamashine, ugasanga benshi bagenda kunywa inzoga bagatwara ibinyabiziga. Ibi ngibi bimeze gute? Oya, icyo tubasaba ni ukubahiriza amategeko. Naho ibyo kuvuga ko ngo hari corona ngo niyo mpamvu badahuha muri kariya gapimo ka ruko test, ntabwo ari byo. Icya mbere ni uko kariya gapimo dufite uburyo tugakoresha, buri muntu akaba afite umuheha we ahuhiramo. Ibyo rero ntibakwiye kuba intandaro, ntabwo abantu ushobora kubakoreshaho uwo muheha umwe. Icya kabiri ni uko ibipimo biri mu mategeko y'u Rwanda kandi barayize, bafite impushya zo gutwara ibinyabiziga z'u Rwanda. Ubwo rero niba bumva yuko ibipimo byahangaha batabyemera by'amategeko y'igihugu, nibo baba bafite ikibazo, ntabwo ikibazo cyaba ari amategeko. Icya nyuma, reka mbanze ngira icyo nsozezaho ku kijyanye n'icyo, ni ukuvuga yuko turagira inama abaturarwanda yuko iyo polisi yaguketse yuko ushobora kuba wanyoye ibisindisha ugatwara ikinyabiziga, ukanga kwemera gupimwa, icyo gihe ufatwa nk'aho wanyoye ibisindisha, kubera yuko uba wanze. Ibyo rero nabyo babimenye, he kugira uvuga ngo ngewe igihe bamfashe nzanga gupima, nzanga yuko bampima ngo bande kure ngende. Ibyo ntabwo byemewe, amabwiriza ntibyemewe, cyane cyane ko COVID nta n'uyikerensa, niyo washaka kwikerensa ubwawe iyo ntiyakwemerera, ntabwo ari byo. Ikindi ni uko twagira ngo tuvuge imvugo y'abantu bagenda bitwaza buri gihe, na twakomeje kwivuga ko corona tuzabana nayo, bamenye yuko corona yo ntabwo mwabana ngo ikwemerere, mubanye wayirwara ukazahara cyangwa se wayirwara ikakwica. Ikindi ni uko badakwiye kwitwaza ibyo ngibyo, kubera yuko ntabwo ari amahitamo yabo kubana na corona, ntabwo ari amahitamo y'igihugu cyangwa ntabwo ari amahitamo y'isi yose, kubera ko corona ni icyorezo cyugarije isi muri rusange, uretse n'abantu ubwabo ku giti cyabo. Ubutumwa turabaha ni uko polisi ishinzwe kubarindira umutekano, ishinzwe kugenzura amabwiriza yuko abantu bayubahiriza yo kwirinda coronavirus, ariko bafite inshingano zo gushyiraho uburyo barinda ababagana coronavirus cyangwa abakiriya babo, ubwo bakirinda bakarinda n'abakiriya babo. Iyo polisi rero utabikoze ugatekereza kwiza ikakufashiriza kugira ngo urinde abakiriya bawe coronavirus, igasanga warenze kuri ayo mabwiriza iraguhana, ikorana n'inzego zitandukanye tukaguhana. Ibihano byifashe gute afande kuri abantu bafashwe munsi? Abantu barafunze, inzego zibikurikirana zirabikurikirana zibakorera amadosiye. Icya kabiri ni uko batanga amande. Icya gatatu imodoka zabo zirafunzwe, ntabwo rero byoroshye. Nizera ko nta n'ubwo dukwiye kuba tujya muri ibyo ngibyo cyangwa tubaza ibihano, ahubwo dukwiye kuba tubabwira ngo nibirinde, kubera ko ibihano ntabwo bikwiye kuba bibabereye. Ariko se ubundi muri stade barafungwa? Ntabwo ariko bimeze. Stade murabizi
zijya kujyaho n'uburyo twakiraga abantu benshi barenga ku mabwiriza barenga no ku amasaha yemewe y'ingendo muri iki gihe cya coronavirus abantu bajyagayo bakigisha ubw'iki cyorezo bakabwirwa ijoro rigacya bugacya bagahanwa agatanga amande nk'uko uburere bwabigenye muri za njyanama zitandukanye bagataha n'ubu rero birakorwa ahubwo wenda ngira ngo namwe mwazinyarukira mukagera hirya no hino mu gihugu mukabibona.